La forêt de Nyungwe. Musa. Uzane ngenge zibone. Yeah. Abo narekera hirya ndayabona. Menya ngo yatirutse menye ko ari. Izibura hari abari bagenda ku buryo babanza. Urumva. Nakwanga. Rero mubwire wa mugabo we. Naho uri munini. Ntabwo ari warundi. Rero wa mugabo we. Action! Hold. Wait. Okay, episode 2. Take 2. Blank. Hey. Action! Nibyo rero nababwira. Buriya njyewe kera mugira ngo nareshaga gutya. Nari mugufi. Umuntu wabamboneye agapira k'umukara yamaze makanye ko aribika cyangwa se akabose ntabyo Oya n'ikindi kintu cyose cyo gutanga. Tugende nyine. Mama. Inyungu rero nshaka kuvuga ku nyungwa. Kunyungwa bisobanura sambusa. La goda sambusa. Dukomereje gahunda rero noneho mu ishyamba rya Nyungwe. Ubu turinjiye turatangiye trip yacu. Mugumane natwe. Eko Marigari n'umupira wawe pe nka no kujyana bikunaniye. Urugendo rwacu rero ruratangiye. Aha turi naho bagiye kutwerekera map y'iyi park ya Nyungwe kugira ngo noneho tuve ku ngingo tujya ku yindi, tuva kuri point tujya ku yindi. Ntimujye kure, tugumane natwe. Reception imwe mu ma reception ibiri hari ya Gisakura hakaba n'indi yo kuwinka hakaba niho tugiye gukorera iki kiraro hano walkway cyane kiraro cyo mu bushorishori. Ababaye mu mujyi abaho ibintu byitwa urubuga uraruzi ubu rero iyo urugendeyeho ruranyerera niba ubona ahantu hari urumbo bisa
Yereye kurubi usiye kugwa hasi ubone hari hano turagerageza kwihuta excuse me inyoni dufite ubwoko bw'inyoni bugera kuri 300 29 muri bwo bukaba burandemike hano muri Listardete mubo baramute dukora ubushakashatsi tukareba hari ibintu dukora by'ipose Iyo utekereje usanga ufite bakati gufata kandi nshyashya ariko ziri migerateri reba bari kubafata hari ibintu dukora by'ipose tugiye gusabira amadederi umuryango ugiye kumujyana urimo hano hasi umuryango wanjye kwa data uko ni hari hasi ni mu byondi ibyiza by'iwacu ahantu tugeze hari uruho bishumi yanjye rwiza ko ni muri Kongo kera rero cyari igice cyacu cyose ariko aho urebye siho reba hakurya y'ikivu hirya naho ni ishyamba se naho ni iriya ni imisozi gusa ishyamba mbese riragenda hari ahantu muri kubona hari amapinusi niho rigera bikadufasha muri protection ndetse n'inyamaswa zikaba zidashobora gusohoka ngo zijyeyo zikamenya aho zitarenga hirya ni mu pinusi cyato akanuza katwegereye n'ibanda niko ka hafi hari inyamaswa zacu zishobora koga zikambuka zikajya ntabwo ari kwishyamba hirya ntabwo zigeze mbere kera twari dufite n'inzovu n'imbogo ariko kubera ba rushimusi zose zararangiye inzovu ya nyuma yishwe muri 1999. Aha rero ni hamwe mu hantu hafite view sinzi niba hari ikintu muhakorera cyangwa tukomeza turacari izere ko kugereza aha nta kibazo kiri ikivuri kukibona wowe Nasugo nimba ikivu kiri ku musozi aha rero tugeze ni hafi y'ikiraro cya Kanopi. Iki mureba ni ikirere cya Nyungwe, ahantu heza cyane, ahantu hari parike nagushishikariza kuza gusura. Bamaze kutubwira iby'inzovu zabaga aha ngaha, batubwira amateka y'ibiti byinshi byiza biri hano, batubwira amateka y'inyoni nyinshi. Nimujye kure mugumane natwe, ni Papa Safi. Urebye muri rusange dutangira ubukerarugendo, aka kayira kari muri kamwe mu tuyira twakoze bwa mbere kagenda kakagera kuri piste twise Umuyove, ubundi mbere twahitaga Pink Trail, urayibona ni iyi ngiyi yaragendaga ubundi kagarukira nko mu byanga. Ariko uko ubukerarugendo bugenda bwiyongera tugenda dutekereza tukavuga tuti hari umuntu ufite intege nkeya uzashaka kumara isaha imwe n'igice mu ishyamba, hari ufite ushaka kugenda igihe kirekire, tuzamura kugeza amasaha 6, dufite n'izimara iminsi 3 bagenda. Noneho niho rero utu tuyira twatangiye gukoreshwa
imbere na mbere ariko nanone hari ntuza ya WCS yitwa PSFN, ishami ryayo ryitwa PSFN ryakorerwaga hano, ryatangiye ryitwa Projet Frigivore ikorera muri Nyungwe. Yari ishinzwe gukora ubushakashatsi, batangiye bakora ubushakashatsi ku nyamaswa zirimo hano, inyoni ziboneka. Hari icyo pasiteri yambajije atese inyoni muzimenya gute umubare. Iyo projet rero itangira nicyo kintu yari igamije, dukora survey tukagenda dushyira n'amakamera trap ahantu akagenda afata inyamaswa tugiye tubona. Hari abavuga ko babonye ingwe muri Nyungwe, ariko ntago ari ingwe, bagenda niyitwa golden cat, bagenda nijoro akenshi iyo iri guhiga ushobora kugera ku muhanda muzabyumvikana abashoferi kagahita kihisha mu muferege harya hasi. Ubwo rero wiya kabonye kubera spots zazo zimeze nk'izi noneho agahita avuga ngo yabonye ingwe. Hakaba n'indi story ivuga yuko kera abazungu baza mu Rwanda bari bafite umusemuzi, babonye iyo golden cat arababaza atese kino niki, bo baravuga ngo ni ingwe. Umusemuzi amubajije aramubwira ngo it's a leopard, kuko wayizi neza aravuga ngo maybe ngo it's a Nyungwe, bita bitangira kwitwa Nyungwe gutya. Nyungwe ingwe nshya kuko it was not a real ingwe, nshya nyine, ariko abo bantu bo bavugaga ko ari ingwe itariyo. Uvango muri record rero twakoze kugeza iyi saha ntago turabona ingwe. Harimo izindi nyamaswa ariko ko wari utubwiye ngo hari utuyira, utwo tuyira mwaba mutuzi uko tungana, ni twishi cyangwa n'utuyira duke? Oya, ni twinshi. Harimo n'utungutu urabona kuri iyi map, utungutu n'utuboneka ku winga. Dufite hafi inzira 13 bitewe n'amasaha ushaka kumara mu ishyamba. Nkuko nabibabwiye, hari umuntu uri physical fit akavuga ati ngewe nkiyitwa imbaraga, uragenda uzamuka icyo bita ubutumburuke, uzamuka 713. Urwango uragenda ukagera hasi ukongera ugatangira ukazamuka. Bisaba rero umuntu ufite igihaha usanzwe uzamuka imisozi, tanzazamuka imbaraga. Ni ukuri. tugaseke nagakweta inshuro nyinshi none kakugarutse. Aha tugeze ni kure airport. Nyuma y'amasaha atari make twatembeye, twagiye tunyura ahantu henshi, amasaha atari make. Mwabibonye rero, nyuma y'amasaha atari make dutembera muri ishyamba rya Nyungwe, akayaga keza, ikirere cyiza, mwabonye bakomeje kuryoherwa, habereye umuntu usirimutse ukunda ibintu byiza. Salama bro, ndagusuhuje. Turi gusatira ku kiraro cya Kanopi. Mahoro y'Imana bane nawe muhorane mwana w'Imana. Ubu rero ntimujye kure, dukomeze tugumane, ni mu ishyamba parike ya Nyungwe. Tubaye ikaze. Uri kumva nyine umubiri ufite amafu meze neza, y'ibiti nka kuno ureba hasi tukagira ngo baranahategura. iyo harimo y'imvura imaze guhitaho hagiye gutangira kuza umucyo, ziza hejuru zikaza gushakisha zinagenda zitaha. Hano nashakaga kubabaza ni iki gishya muri kuvuga. Ngewe nkigisha ntera nkaza nkigisha ngewe nabonye
uko twatangiye turi ruguru ntabwo ariko tugeze aha ngaha yaba ibiti yaba ishyamba yaba uko bisobetse nka gutya urabona hari itandukaniro ry'aho twavuye n'aho tugeze. iyo twebwe ukuntu tubigenza hari uburyo twigishijwe umuntu ashobora kuzimya umuriro dufatanya n'abasirikare n'abakozi bacu n'abaturage tukaza tukazimya hari uburyo bavuga niba umuriro urabona ugeze aha ntabwo uhita uza ngo uwuzimirize uratangira aho utareba utangirira hariya aho utari buze kurenga ugacukura ushobora kwifashisha amazi twe dukoresha ibintu biri natirere bya vuba vuba. Ishyamba ryo mu misozi miremire cyangwa ibyo bita forêt tropicale zihereye zigaragara hagati ya two tropics zifite umwihariko wawo utandukanye n'iryo mushobora kubona mu Kagera. Mwabonye ko mu Kagera hatandukanye na hano. Ibiti biba birimo rero bigira intuza zitandukanye icyo bita layers. Hari layers iba hejuru mu bushorishori aho ushobora kubona inyamaswa zitandukanye cyane cyane ziranya eagles zihiga. Ni hasi hakaba iki kintu gikoze ikintu kimeze nk'umutaka hano umbrella niyo yitwa canopy layer. Canopy layer hasi hakazaho yitwa understory igira ibibabi binini kuko ikeneye gufata urumuri rwinshi. Aha ngaha hasi hakaza utungutu twa shrubs. Niyo mpamvu aha murimo murabona kubera kiriya gice cyo hejuru ntago hameze nk'uruguru aho twaturutse kubera ko hari twaturutse hari open. Ibyo bivuze iki? Mu binyabuzima biboneka muri aya mashyamba anabumbatiye munsi gato ya gatandatu kwijana byose biboneka byinshi muri tropical rainforest bigera kuri 90% bikaboneka cyane hari hejuru muri canopy layer. Baravuga batese ni gute twafasha abantu kugira ngo barebe iki gice cyo hejuru nimugera hari kuri canopy murabibona ikikora ikintu kimeze shufreri murayizi kimeze nka shufreri. Baravuga bati ni gute dushobora gufasha abantu kureba iyo view yaho hejuru. Naho rero igitekerezo cyaziye iriya canopy nk'umuntu akubajije ati kucyitwa canopy ni igice cyo mu ishyamba cya forêt tropicale kiri hejuru gifasha umuntu kugira ngo arebe ibiri hasi. Nuko nibyo tugiye kureba. Subiyeyo hari sere dukorera hano. Imanuka hepfo. Bo mushobora sinzi ariko dusa nk'abagezeyo. aka gaseke ntabwo nakanyuzaho hano ngo bikunde. Agenda umwe turahageze rero ngira ngo umuntu wese ukunda ibintu byiza yakomeje kubona uru rugendo ukuntu rukomeje kuba rwiza. Tubahaye ikaze kuri canopy. hano harajyaho bake. Okay. Oh yeah. Uriya ndeba we. Tavuga niyo urumva nk'abari mu kubona bashike hamwe. Urumva bagira babona
se ko atari kumwungaho kamera nzabyitura amadederi nzarikerera ni heza hano hasi azana imikino mubwira ati icyaro repeti kano ntabwo urajya kuri kiriya kinini urabyumva maze nk'iyi telefone ivuye hariya urangwisha amazi uzi muri iyo ngwe Dafi umeze neza mama yuwe Doma ariko gira ikintu natubwira kiri shyamba muri Nyungwe dutashye ubukwe bwa Madederi. Madederi yabonye sheri harya sheri wa Madederi ni iki kagasimba kitwa ngo sheri wa Madederi impimbi. Madederi yabonye umukunzi witwa impimbi. Uraho wankendewe inyende zire twamuguye nko kwibanga rikomeye ubwo ni hano mu byatsi kugira ngo arakinaga akina igenda ajya kwicara ariko ntuzongere n'abariya bakavuga ariko niki ubwo abantu aho ngaho baraba babiriye kugira ibyo mubwiye niki ko nta n'ubuzima kuko ndabimubwira bya bintu kandi si ibintu ufite gutyo biterwa aho hasi kujya kujugunya hari niba uhagaze wowe manuka hariya iyi ntabwo ikugura kubera ko bamwe mwebwe ibyatsi bya gutora gutumira birambuye gutya nabi kikabwira birambuye gutya nyine mu kugenda ubundi se uzi gute ko ushute mu karata twigende shundindi kwinurari ariko hariya ahubwo mukenye ikamba bwizute umukenyero utuzirika bebe basuya yiru inde subiyeyo bebe Ninde utaye ntuza dore cyantuza cyamusa dore cyamusa kiri gutitira dore cyamusa so kiraca hejuru noneho kiraca hejuru kiraca hejuru kimeze nk'ikigore ntago tugereyo nta kibazo ndagaruka hano ugira cano jewe nyine niho ujya jewe nta kibazo yeye mama sava nemeye cyane
akandi gato muri kumva muri mu gicamo mwese tukisubirira usubira gukora icyo ariko bite byanyu nta muntu ntagiye mu abanyakigali turagiye muri ugeye twagiye hano hateye ubwoba. It's amazing. Hateye ubwoba utarajya hateye ubwoba. Hari uraca. Madeberi, komera mwana wanjye. Reba pasiteri. dore pasiteri muri pasiteri we Aha hantu ushobora kwemera icyaha utanakoze. je hano narahaje mafite n'amafoto nicaye twagiye Abantu batemeye. Abantu bazi ko batemeye. abandi ko turagiye Oya ngo Ifuwe hakumira. aha ngaha mube mureke ugenda ongera ugende bazite Yego. rwose umva kameme wafotoye ambonye Kambanze ntambuke mubise. turi muri risike zone uretse hahandi uba uri gutitira nta kigutitiza mare ndahaca se hano hantu amasamba ni manini ushaka uzambwire ngo uhe n'inka ariko iyi video baza nk'abari mu mazi umva nitanje Banguka mfate bariya bataragira hirya. ntungi narigenje ariko warundimbatiwe waretse gucunga baba mbese abantu mwarebye hari inyamaswa mugeze mubona Wow. rurasuje cyane urwo rugori ntiruvamo gatakara ngiye kunyara hano ngira vuba vuba noneho kirabyinnye koko kwini nta bwoba banguka tugende ribamo hasi Bureba hasi. uyo nahita mpfa icyo cyankozeho dore mama saba yaciye ku kiraro wowe ndagucaho gute Iyi wanca. reba umusigazi wiziritse iri imigozi wiziritse dore se ukuntu ese atwiyemera kandi byanze sabe ngwino byari byakunaniye kidori wanjye wahageze simwaje
Asma. Reba tumanye. Ese bano bashireyo. Kangeze hagati nkibaza impamvu nagiye kwitira. Nahageze. Imbeba. Yaba ari imbeba. Ago bansobanura ahubwo ndababaza. Niko umva boss. Hano hepfo mbanyamo ikintu kimeze nk'imbeba. Gifite ururizo rw'urucecero kibinda mu mugongo wa. Bakita skiro. Skiro? Cyangwa Kinyarwanda umuhari. N'umuhari. Ura n'umuhari. Umuhari. Kari gato yase kameze nk'imbeba. Nangana nk'imbeba yakuze. Mwongeye kwigwa neza. N'urubeba rwakuze mbere. Cyane ifu. Cyangwa ekere. Kumugaragara nk'umuntu wabijyaye. Simbutse mbona irabandira. Gahunda irakomeje. Amasaha 8 arenga asatira 9 dutembera mu ishyamba muri parike nziza ya Nyungwe. Ubu tugeze aho tujye kuruhukira gatoya dufata amazi n'akandi kantu ko kunywa ubundi twerekeze ahabera camping. Ntimujye kure. Twari tuvuye kuri kano Walkway tukaba tugeze ahantu tugiye kwicara tunywa amazi dufate n'agafunguro gatonya ubundi dukomeze tugende. Stay in touch. Nukuri utaza ahantu ni igihombo gikabije. Ishyamba ahantu heza, buri munyarwanda wese mukanguriye kuhagera. Slow motion. Hano bashyireho ya miziki. Hano hantu habonye gute boss? Hano hano rero ni ahantu heza ariko ntabwo wahita ubibona aka kanya ubibona nk'ejo mu gitondo waraye uharota kwa uzi ko bavuga ngo hamanuka ngo iminota ngo veni nkambonye ari 3 ewe yewe wowe nkawe Manu ko mbona usa n'umukecuru. Ewe. Ba mugabo. Nagara gukecura. Ubwo no musozi. Teresifo. Uyu mupira uranyishyura kuzamura ara hepfo. Nago byari byoroshye. reka nambare na mwenda sa nisigara reka nambare Amani. Ese uramburira he? mu modoka